ku rwego rwo hejuru umuganga arandeba ararira arambwira ati nshobora kugufasha ko cyo gihe nta na anesthesia bagutera ni byasabaga kubikora n'intoki numva ibyuma n'ibiki byose cyo kintu cyarantraumatize cyane so arabikora numva nabonye ko umuntu ari umuntu ni iki se kuntu nari meze n'umuhumuro wagiye aho hantu byaranshepinze ndavuga ko umuntu ni iki hanyuma habayemo pressure ko kuntu hari habaye byasoboraga kuba harimo kanseri ko yari yambwiye ati tugomba gupima iterisi yawe turayikuramo turapima Marti inkuru tukayisimbuka reka tuyisimbuke akantu nari ngiye kuvugamo yewe data we akiva mu rugo gufuha byitwa ngo bigukorerwa ngo mu yagera mu rugo telefone ugahita uyicakira ugahita ujya muri message hari n'abahita gukorera gahunda zo kukureba nk'aho ari umujinekologi akora zatushe ngo are urwo umva nuko ari abagore babaye naruvamo nahita njya kumurenge ukava ku kazi ngo kubera ko uhita ujya muri dushe gukaraba intoki ngwe no hano reka ryamaho akabanza akareba niba nta muntu wa akakwihumuriza nk'iyo yumve ko nta waguhobereye akareba izi ngo zibaho isimbi birahari cyane birahari ariko umva nkubwiza wa mugore we dukurikiye warugumamo ko bose bararegana umwe ararega ngo ntabwo bakiduha abandi ngo baduha nabi ariko se abagore bo bagiye basaba kubera icyo ubundi abagabo aribo basaba hari abagore basaba ngo bakanabapfubya abapfuzi rero bakababonye akazi njye natunguwe nuko ejo bundi ubutipe yarampamagaye reka nkubwire isimbi rya yesu ntabwo ari brad yesu ngo usuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri iki isimbi tv nizere yuko umeze neza aho uri hatandukanye ku isi kuba bitameze neza namubwira ngo akomere kandi yihangane yumve yuko mu buzima tubamo bibaho uyu munsi hari igihe biba byabyutse bimeze nabi cyangwa se bitameze neza cyangwa se bikaba bimeze neza ejo bikaba bitari bimeze neza ukibaza se bigenze gute niba utari muri mudu niba hari ibikubangamiye komera kandi wihangane wumve yuko ibihe urimo bizashira byongere bigende neza hamwe no gusenga iteka nkunda kubibabwira isengesho rirabikora hanyuma nkuko bisanzwe iteka ibiganiro n'amakuru tubibagezaho iyo nyagasani yadutije ubuzima iyo tukiri bazima iyo tukiri mu bihe byo kubikora tuba tugomba kubikora hanyuma nakiriye isimbi rya Yesu urakoze ko utavuze bimwe by'idolari utavuze ngo bakande ngo umuntu uri hanze y'u Rwanda isimbi rya Yesu aranyukije ariko isimbi rya Yesu ushobora kuba ukunda isimbi ndabakunda cyane ushobora kuba ukunda isimbi iyaba mu Rwanda bikunda nawe wakagombye kuba ukanda ahubwo uzishyura ngiye mu Rwanda ntabwo bikunda ni ukuvuga ngo bikunda ku bihugu bimwe na bimwe byo hanze ibihugu byo hanze bo birakunda mu Rwanda keretse umuntu ukoresha VPN kandi benshi ntago babibasha benshi usanga n'ubundi naho dushyira nimero ngo abantu bayiharebere ntago bahazi babambaza ngo nimero ngo ya runaka kitangira kureba ikiganiro kandi nimero iriho hasi kuri comment section iyawe buri munsi mba nayitanze ariko nkeka ko bakuvugisha ku muntu ukeneye kudonetinga cyangwa se kudusapotinga kwa kuntu umuntu avuga ati aba bantu nabafasha iki urakanda ahantu hose thanks wibwiriza urebe ukuntu bigenda abantu bari mu Rwanda ni ukuvuga ngo watwimye amahirwe yo kugufasha ntago nabyanze yo gufasha isimbi nako oya ntago nabyanze si uri wivano si yampaye turayagwa ariko tusetingire natwe kandi uravano yampaye kubera ukuntu wanaje wambaye akarabyo hano cyane naje nako byumvikana kuri muri mood yo kudufasha ariko abantu bari hanze byo birashoboka ko wadonetinga ntabwo ntabwo ari ukubyandika donc hasi hano handitse like share download create gutya hano hasi kuri iyi bar tour bar biba byanditseho thanks ukayikandaho kubona uri hanze bo murabyumva murabisobanukiwe tuzahora tuvuga ngo mu Rwanda nyine ntabwo byemera YouTube ntabwo byemera KM Don mu Rwanda ntabwo byemera nyine u Rwanda ntabwo rurera iri jibo nicyo kibazo ubwo rero ya nimero yawe n'ibiri muri mobile man utubwira iyi nimero ntabwo iba muri mobile man ntabwo ibaze ugira ngo twebwe tugukunde ntitugire ikintu tuguha none se ko wayanzaniye n'abandi bayazanye n'abandi bayazanye eh ubwo ndashaka rero ko bayaguha bayamenya gute ntacyo ndi bakande kuri iyo buto babanze banyuraho ngaho turebe n'ibindi tuzabitekerezaho hanyuma isimbi rya Yesu niwe washikoze shene yitwa ngo Irisa TV ahubwo ntabwo numva impamvu yashyizeho A ebyiri inyuma
Ah, imwe byaranze. Byaranze wasanze barayifashe. Yego. Se ni wihe mukiye we? Sinzi impa. Iyo ushyira muri small letters nabwo byaranze. Mm, ahubwo small letter niho harimo kandi kitwa irisi, niba ari irisi. Oyo kugira irisa. Wowe ukabyita irisa. Mm. Cyangwa uzahita simbi rya Yesu. Nanze kugushishu. Aho mbwira bitse. Simbi rya Yesu nta kibazo. Uko nanze Elve yaravuze ati. Oya nta kibazo rwose. Ah, guhera umunsi. Simbi rya Yesu, simbi rya Yesu. Nubundi biganira ukora buri kimwe kiba cyanditseho ngo bye isimbi rya. Birashoboka guhindura? Birashoboka inshuro zose zishoboka. Inshuro zirenga ibihumbi. Ako kanya ibintu bimi. Sibyo. Mbite biguhindura se. Na Elve manager, mu yaraje muhindura. Ah, ni gutyo bimeze reka isimbi rya Yesu adufashe tubanze isengesho nkuko nabivuze kugira ngo tuze kuvuga ibintu biza gufasha abantu. Kuko nanone hari igihe umuntu avuga ibintu ugasanga harimo ibyakomerekeje umuntu kurusha uko bimufasha. Hari nk'ibiganiro nkoraho comment cyangwa ngarize umuntu wabinyuzemo cyangwa birimo nkumva ntabwo mfite ibyo kuvuga bihagije. Cyane cyane mbanzo senge ndabivugaho mu kanya. Mana turagushimiye tugushimiye ineza yawe tugushimiye umunsi mwiza uduhaye n'impano y'ubuzima tugiye gukora ikiganiro umwuka wera w'Imana ngwino dusange utugirire neza ufashe imitima y'abatwumva natwe ubwacu twunguke yagira umuntu ukomeretswa nibi ahubwo twubake kuko nicyo kintu cyatuzinduye twazinduzwe no kubaka no kwiyubaka no kubaka imiryango Mwami turagusabye kugira ngo benshi bafashwe kandi tugiye tubibona inshuro nyinshi ko hari impinduka mu buzima bw'abantu n'uyu munsi turagusabye mwami twohereje mwuka wera muri iyi video kugira ngo abari gukora imirimo n'ibitangaza yobora sabe unyobore twese hamwe mu izina rya Yesu amen amen arakoze cyane isimbi rya Yesu shene yo ubwiraza guhindura izina ndaza kuba hari link gusa okaburamba uzaryita uzayita isimbi rya Yesu uzi ko hari umuntu wavuze ngo bizarangira ngo mba isimbi ryawe ni rya Elve cyangwa Yesu ni rya Yesu hari cyo nari nkubwiye ntinye gukoraho komanteri cyangwa se kuvugaho niba ndi kubibaza umuntu wabinyuzemo cyangwa byagezeho ingaruka mba numva ntafite icyo kuvuga yego mu rushako ku muntu utarabyaye cyangwa se ku muntu ugitegereje urubyaro mba numva aricyo kintu kiremereye mu buzima ku buryo mba numva ntafite ibyo kubwira umuntu ku buryo mba numva nyine buri jambo ngiye kuvuga mbanza nkabitekerezaho kenshi gashoboka mbi sugira ngo wabonize ikindi kintu usibye nko kumubwira ngo ihangane kandi ukomere kwase koko ihangane ibihagije isi n'uso wamubwira ngo iki ngo jya kwa muganga aba yaravuye yo ugamubwira iki rero umuntu ufite iki gikomere cyo kudabyara ufite batanu kandi ukamubwira ko ari Yesu wabikoze wagomba gutegereza yigeze kumbaho Yigeze kumbaho mfite inshuti zanjye zitegereje kubyara ku buryo natwitaga nkumva isoni z'ukuntu ndi bibabwire ariko nibo bantu ba mbere nabwiraga nkamuhamagara hari uwo nigeze guhamagara ndamubwira nti mfite inkuru mwita uno mwana wanjye wa kane ndamubwira nti yivuze ngo ufite uwa kane rero Ese kintu namubwiye yari inshuti yanjye cyane mba numva ukuntu uri mutoya nta wapfa kubyemera dusenga ijoro n'amanywa kugira ngo Imana imuhe abantu hanyuma ndamubwira nti rero ngwino hano twicare nk'ufite inkuru abuze ukuntu mvuga biri uvuga ngo umuntu abura ukuntu avuga ariko nanjye ndamubwira nti nk'ufite inkuru yakwimye niyo yampaye numvaga ntafite ukuntu mbivuga hari ibintu biba ngewe numvaga ntabwo byihutirwaga cyane hari ukuntu uba ubara n'imyaka ufite ukabona uracyafite uzabyara ushatse wakita hanyuma muri projet hakazamo surprise y'umwana nkibaza nanjye nagiye kubimubwira nabyibajije benshi bajya babyibaza nk'ubu mana iyi surprise unkoreye iyo uyikorera kanaka na kanaka ko bo bari guselebratinga cyane kikaba ari celebration y'igihugu n'ibihugu kuvuga ngo Imana yamuhaye umwana kuruta wenda njyewe bitunguye gutya nkaba ndi no kwibaza utuntu twinshi utuntu mbigenze so ni ibintu rero bitangwa n'Imana ngo babyita umugambi w'Imana twarabiganiriye ndamubwira nti ni ukuri yaguha kwimi ni yimpaye ni muremure cyane ku buryo agenda yunamye kubera isoni zo kuba muremure ukibera yewe ndi muremure ufereye hasi nanjye mpora nta muremure umanuka none duhura nimanitse mu rukweto
nawe yambaye dukweto duca bugufi kugira ngo arebe ko nibura none hari no kunama ubwo urumva kubera kunama ari kundeba kubera ko ngiyewe bisaba kundeba wunamye nyine uwa uri mure mu rukunda kureba imbere wanca hutamboye naneho ndamuhagarika ndamubwira wambabariye ukareka guhetamisha ibyo bitugu byawe ukagenda wemye kuwa guhaya ari we wanyime. Oh la la. Ndagiye mura nifuza kuba muremureho gake. None nawe uri urifuza kureshya wenda nange ntiwabyifuza cyane ariko ariko ushobora kuba udafite confidence ndayifite ndanabikunda cyane wenda nta nubwo byankomerekeje kuko uzi igihe bigukomeretsa kera nigeze kubisengera nyine mbishaka kuba muremure ushobora kuba muremure nk'ukuntu nigeze kwifuza kuba umuhungu wifuza kuba umuhungu kubera iki kera tukiri abana hari akantu kavuga ngo uryamye mu isekuru ngo ubyuka ngo wabaye umuhungu nabuze isekuru ariko narayigezemo narigeze kujyamo nuko ntibukaga neza ariko buriya bishobora gusanga ari ntuze bakoze bazanye akantu k'igihuha kugira ngo urabona isekuru bakorera mbayitunganyiriza misombe n'ibindi biribwa bitandukanye ushobora kuba barabibwiraga abana kugira ngo bayubahe banayitinye kuyijyamo batayishyiramo umwana kandi byari icyifuzo ufate ibintu tujya tuvuga by'amateka n'ibikomereza nta nubwo amateka yose akomeretsa kuko hari nk'ibintu uba wumva ukumva byari ubwana cyangwa no kutamenya urumva iyo muvuka muri nk'abakobwa benshi hari ukuntu kera ntabwo nzi niba ubu bikibaho wabonaga umwana w'umuhungu ari we mwana kera niko byari bimeze noneho abakobwa ariko hari imiryango bikirimo abakobwa mwe mwavuka bikamera nk'aho ntabwo mwishimiwe ntabwo muri welcomed n'ubundi muje kuzuza n'imvugo bavugaga mbi cyane muje gutwita inda zitateganyijwe muje niho havuye kiriya kiganiro nakoze cy'ubwiza bwo kuba umukobwa kuko abantu benshi bagendana iryo pfuro bigatuma abantu badakurana kalite z'ubukobwa ngo babyitoze bazabe n'abakobwa ahubwo bagakurana ubushegabo agakora yumva ibintu by'umugore n'icyo adakeneye kubyumva yurire akora ibintu bya kigabo kugira ngo yemeze ko atari umukobwa cyangwa umugore kuko byasaga nk'aho bisuzuguriza ariko maze gukira icyo kintu umaze kwiga nkamenya icyo umukobwa ari cyo n'umugore ari cyo potential ziba mu mugore nari guhomba iyo ndara mu isekuru nkaba umugabo ntabwo byakoraga baratubeshya iyo urara munsi ugira ngo byari gukunda ntabwo bikunda urumva rero tugendeye kuri ako kantu twaze tuvuga k'ikintu umuntu yifuza kuba cyo cyangwa se yifuza ariko ntabonye icyo yifuza buriya imana iyo yaguhaye nk'ikigeragezo nka kuriya gutinda kubyara sinzi ubuntu imana ikora ikintu bibiliya ndayemera kandi ivugisha ukuri yuko nta kigeragezo na kimwe gishobora kukugeraho imana itaguhaye ubushobozi bwo kukihanganira kiyitunguye kandi iteka ngo igihe ngo iguhe icyo ushoboye kandi uzihangane uzashobora kwihanganira kuko hari ukuntu kandi gifite ukuntu kikurya ariko ukabasha kwitwara neza muri icyo kintu cyumve muri ubu buryo isi fata sosiyete tubamo irimo abantu banegurana bahora bibaza ku buzima bw'abandi noneho ujye mu nkweto za wa mudamu akenshi bihita bibabihirikira ku mugore umugore wa runaka ntabyara njyewe ayo marira narayabafashije kuyarira uzi kuguhimba amazina kukunoshanira inzara kukubwira ko waciye umuryango nk'aho ari wowe cyangwa n'igihe kibazo kiba kiri no ku mugabo ariko iteka bavuga ko ari umugore bihora ari umugore kuko muri sosiyete yacu nyine ukuntu ibintu byasetinzwe abantu bazi yuko ari umugore ubyara hari n'abagore bakubitiwe kenshi mu gihe cyashize wenda n'ubu harimo abantu bakibikubitirwa kutabyara ni kimwe no kubyara igitsina kimwe umugabo agahoza umuntu ku nkeke ngo kandi ni umugabo utanga igitsina buryo umugabo utanga igitsina akaguhozaho ari umumama twize kubiganira arambwira ati iyo mbimenyesha uzamarira narize uzi igihe namaze ndimo ndibaza impamvu ntabyara abakobwa impamvu ntabyara abahungu kandi ni abagabo noselmasa iyo mwashakanye kubura urubyaro iyo murubonye n'imana irutanga iyo bibaye ngombwa gutegereza uburyo witwaye ibaze ari umupapa wigeze kumbwira ngo ibintu bibiri byibagirana vuba mu buzima bw'umuntu ngo ni ubugumba n'ubukene n'inzara
inzara n'ubugumba ari umushuti wanjye nigeze kubwira ako kantu turi gusenga ngo abone urubyaro ndakamubwira arandeba ararakara cyane ko inzara arayizi yigeze kubaho mu nzara aravuga ati ariko uzi ko ari byo siko ntajya nibuka ko nigeze nsonza ati se buri iki kintu cyo kutabyara nakibagirwa bigakunda umunsi umwe umugore we aza gutwita igitangaza cy'Imana kiraba rwose aratwita hanyuma nyine nk'umuntu w'umugabo yanga kuba excited cyane uruva hari ukuntu dusaba ikintu cyane twajya gushima tugashima buhoro avuye ku kazi umugore abimubwiye abanza muri dushe arizira mu cyumba aragarama ariryamira rwose ari kumva adashaka kuba excited noneho ni umushuti wanjye ahita avuga ati ari gutekereza ngo ahita avuga ngo ngo kakavuna nkweto karambwiye ngo ibi bintu biribagirana nuko yabibwiye nguzi ko ngo mbyibagiwe pe abagabo ntabwo basanzwe kabisa nguzi ko ngo mbyibagiwe ngo mu masegonda abiri nkaba nibagiwe nkaba ntumva umunezero n'ibyishimo biri muri iki kintu ni ikintu imyaka warize iyo ubonye umwana hari igihe utubibona uburyo wasabye ntabwo bungana imbaraga wakoresheje mu gusaba ntabwo zingana n'izo gushima kandi mu bihe bibi uburyo wiyegereje Imana ntabwo imbaraga ukoresha mu kuyegera mu bihe byiza zingana ntabwo ziba zingana kandi bikwiye kuba harimo balance hakabaye harimo balance ugahora wifuza inshuro wasabye Imana imodoka inshuro wasabye Imana inzu uzi kuyigeramo ukabaho ukavuga uti burasanzwe tishati Imana yatugiriye neza ukumva nyine byari ngombwa niko byari bimeze cyangwa ngo hari hageze nta n'igitangaza cyaba ariko ni ukuri abantu bagitegereje nababwira ngo bihangane ariko bajye banakora utu exercice two kwizera bimagine babyaye ibaze umuntu umaze imyaka 17 uzi ko ari numara amezi 3 bagatangira kumubaza uko byagenze nanjye ukwezi bari kubaza ati bimeze bite ntacyo uribwiriza usigaye wibaza ukavuga rwose hari kuprenzi ejo bundi maze amezi 3 ariko ku rusengero rwe rwatangiye kuyimerera nabi cyane sha isimbi ariko tugomba guhinduka gira ikintu ubwira imiryango ifite icyo kibazo ntitukiveho nibura utagize ikintu babwira wababwira iki ikintu cya mbere nababwira bo ubwabo nibo banyiri ikibazo bafatane mu biganza twebwe bo hanze tujye tuza nyuma ariko umugabo n'umugore mwumvane munumvikane kuko kiriya kibazo umwe muri mwebwe iyo atunze intoki ndavuga ngo ni wowe iyo mbimenya simba naragushatse kandi umutima warambujije kandi barambwiye ni ikintu mwari mukwiye kugira ubumwe kugira ngo igitangaza kize gisanga muri mubumwe hanyuma hari ikindi kintu kirimo gutegereza uri positive unezerewe niba ariko navuga nabonye Lori cya kiganiro mwakoranye numva ndishimye nanjye byanteye imbaraga byarandyoheye byanteye imbaraga harandi badamu bari guhamagara nabo batangiye kugira imbaraga urabona hari ikintu cyitwa univers cyangwa se 4th dimension kurenga situation urimo ukareba ibyo bitari kugaragara iriya mood Lori arimo iraryoshye guhita igitangaza gikoreka kubera ko yavanye amaso mu marira wenda Imana igikoresha n'abaganga n'abandi bantu bari bareme bafashe wa muntu kuko ibimurimo biba bimubwira ko bitagiye ko bidakunda ari umushuti wanjye wigeze kumbwira aranjyana ahantu amaze imyaka 7-8 arambwira ati si umushuti yanjye yakubaza ibintu abaza undi muntu wo hanze mubikora mute ngo mubyare ko wenda hari twebwe tubikorana narababaye nafashe umwanya ndabanza ndarira numva mbuze ikintu nabivuga ngo mbwize ukuri wirira umbwize ukuri formire mukumbeshye position mufata mood mufata murabanza se mugasenga twe tukaba tutasenga muri ihenge kase twe bikaba bidakunda mbona kurira n'ubundi ntacyo biri bumarire nyine kugira ngo mufashe mubwira nyine position kugira ngo kuko kumubwira ngo ntacyo nanone ubumwishe ndamubwiye nti tubona bi
tubona biza ni nka kumwe mu depoza muri abantu ijana bakagufata muri batanu kandi mwese musa nkaho muri abahanga cyangwa hari n'abahanga bataselectione nuko bigenda nyine muri ibyo bintu ariko buriya imana ibishaka ko kuko muri uwo mwana ntekereza ko abarimo igitangaza abenshi bakabura urubyaro bafite ubushobozi abakene bakaza ejo hari umudamu wampamagaye ngo ufite umuturanyi we ngo wo mu ADPR mwihangana ba ADPR yampamagaye ambwira ko yabyaba indi bigisha abantu ngo babyare bororoke abyara 13 niba wenda kurikira ikiganiro haraza kubyumva abyara 13 wanyuma ari mu kiciro cya mbere cy'ubude ni wa muntu leta igomba gufasha abyara 13 ariko na makosa ari ashaka ko ngo abantu bamutabarize ndabwira 13 nta bushobozi afite ngo yego abuze igisubizo muhanda abwira ndi tuzaganira tuzaganira igende ubabwire ko tuzabiganiraho turebe none ugasanga undi muntu afite miliyoni zitabarika kuri konti ntabwo afite umwana wamwita papa cyangwa mama reka tubiveho hanyuma isimbi rya Yesu dukunze kuganira ku muryango nanjye ni ikintu nkunda kuganira kubera ko umuryango ni urufatiro rw'igihugu niko mbitekereza kubera ko igihugu kiba gihuriwemo n'imiryango myinshi iyo miryango myinshi nayo ivamo abana batoya bagenda nabo bakazakora imiryango ubwo bwinshi bw'imiryango bugakora igihugu niko mbitekereza igihugu gifite imiryango ifite ibibazo nacyo kigira ibibazo uko byagenda kose ntabwo cyatera imbere kandi nkaba mbona ko nanone mu miryango dufite harimo utubazo harimo ibibazo bya rutura ariko harimo n'utubazo twa tubazo ibibazo bya rutura rigiye byagorana gukemuka ariko abandi bafite inyungu dukimbirana turaho ngo tworoheje umuntu akaba yabagira inama ubwo umuntu nka isimbi rya Yesu cyangwa n'abandi tuganiriza utubazo tukavaho wambwiye ngo uwo waba wafashije kuri telefone urabahuza umugore asubira mu rugo umugabo nawe arutahamo birakemuka bivuze ngo hari impact nawe ugira nini pe ushobora gusanga abantu biyunga nyuma y'uko hari iby'ikiganiro nawe naguhamagare cyangwa ntitunabibone ko ntibanabitwandikira ariko bakavuga ati urabona ikiganiro uyu mudamu urabona ibintu arimo aravuga nibyo wakoraga ariko urabona ko wabihinduye kandi tugiye kubana neza urumva rero ko n'uyu munsi niyo mpamvu nifuza ko tuganira ku muryango akenshi ku wa kane nifuza ko twagira ikiganiro cy'umuryango kuri uyu munsi tugiye kuganira ku hahiseho umuntu ariko noneho hahise akahazana mu muryango ari naho kenshi bipfira ubushize wabivuzeho mu kiganiro kugeza kurangira bwa gatatu ubikomozaho uvuga uti ibikomere byawe amateka yawe aho wakuriye aho warerewe ibyo bakubwiye uko wabonaga papa kubita mama cyangwa uko wabonaga mama kubita mama papa ufite nkumva ari ibintu twarebaho mu buryo buri deep hari amateka y'umuntu ahahise he ntabwo koko umuparitenere akwiye kuhakira niba niko nabaye ukamenya ko ariko yabaye ukabyakira niba nayo makimbirano ukamenya ko ariko yabaye ukabana nabyo mukabana neza urabivugaho iki icyo kintu kirakomeye kandi nicyo umuryango ni ikintu umuryango ni berso ni niba nayita ni cyajya ingobyi cyakirwa heka bora kwica je m'excuse ngo cyahire nagombaga kuba mbizi amasinde nari ngiye kuyarya urumva umuryango ni ingobyi kuko umuntu wese ubaho ukomeye uworoheje ukomeze uva mu muryango hari akantu mise nibuka ukiri kubivuga hari abahungu babiri abahungu babiri bavuka mu muryango umwe abantu bashobora kuvuka ahantu hamwe ariko amateka yabo ntabashepinge kimwe abo bahungu babiri bavukaga ku mubyeyi unywa inzoga cyane twakwita umusinzi sinzi niba iryo jambo naryo ryaragorowe cyane umupapa w'umusinzi cyane ariko turabazi mu mateka ababyeyi b'abapapa cyangwa n'abamama bakanywa inzoga kugeza aho batakaza responsabilite zo mu rugo abo bana babiri baravukanaga b'abasore umwe bakuze aba wagira ngo ni copy paste ya papa we araza nawe aba ubuzizi aba umunywi wa wundi wananiwe kwiga wananiwe ibintu byose mu buzima kubera inzoga akavukana n'undi yangaga inzoga ku rwego aho abonye icupa yumva ikirungu rirakinze na yama pankarte hamwe habanditse ngo cyangwa hamanitse cyangwa hamanitse urukoma bavuga bati hano hari urwago
urabona publicity ari ukuntu zikorwa nk'umuntu wazinyoye ngo agahita yumva inyota abona agafuro kazamuka kazamuka mu kirahure ngo babyita ngo ni abamarayika bari kuzamuka ngo mu ijuru noneho uwo muntu bavukana n'uwo we iyo yabonaga biriya bya serie kandi nta nubwo ari byo yigirishaga yumvaga nk'ikirungurira umutima uhinduye akarakara gatafunga isura abo bantu babiri batanga ubusobanuro umwe arakubwira ati kubera icyo umeze gutya bose bahurira ku gisubizo kivuga ngo ni kubera papa umusinzi cyane ni umusinzi cyane kubera papa we uwanga inzoga kugeza aho yanga n'icyapa nawe akubwira ngo ni kubera papa we bombi bagasobanura gutya umwe yarebaga ibyo papa we akora bimujyamo biramushepinga yumva yamera nka papa undi yarebaga ibyo papa we akora areba ukuntu nta minervale babonye bakagenda n'ibirenge hafi kurwara amavunja papa we atabuza amafaranga ariko akayanywera areba struggle mama we yabayemo areba ukuntu bakuze nabi mu mutima we no mu mutwe we arasetinga aravuga ati sinzigera nk'inzoga kuko iyo abonye inzoga yibuka background yiwe so icyo kintu kikavuga ngo iki ni ukuvuga ngo amateka twese dufite buri muntu ni produit ni resulta cyangwa se turi twese turi amateka twaciyemo ariko ikintu kimwe ntabwo tuba imbata z'amateka niho tujya dutandukanira ariko ubundi biragoye kuvuga ngewe utavuze amateka yanjye kuko byose bigenda bikagenda bidushepinga tufashe nk'urugero nka biriya twaze tuvuga by'umwana w'umukobwa wakuze atari proud yo kuba umukobwa ni ukuvuga ngo imirimo ya gikobwa no kuba umukobwa ntabwo ubireba ngo ubirebe nk'ibintu biryoshye binejeje kuba ubona ari ibintu bikubangamiye uhita ubona ubangamiye noneho ka kantu ka submission iba mu mugore kagacika kakavamo iyo ubaye umugore mu rugo uzi ikintu ingaruka zikubaho uhora ushaka guhirika umugabo ngo ube mu mwanya w'umugabo noneho mukaba abagabo babiri mu rugo ari byo bidashoboka hahora induru yuko habuze submission habuze umuntu uba mu mwanya niba uri umugore ugomba guhagarara mu mwanya wawe w'umugore nibwo uba productive cyane waba umugabo ugomba kuba umugabo n'indangagaciro za kigabo zose iyo rero udashaka kubaho ngaho umisinga ubura hahandi wari kuba uhagaze na hahandi ushaka guhirika nyirawe mukaharwanira nawe ntashake kuhava ikibazo cyaba ni iki ni uko kuba umugore birakunanira kandi n'ubundi nturi umugabo urugo rukaba rurasenyutse bikaza kuba mu mateka n'ubundi ariko twagiye ducamo urumva kuba uri umugabo ni uko ushinzwe byose kandi ushoboye byose bakagutoza nko mu mateka wirira uri umuntu w'umugabo uri akagabo shaka wagwa hasi wagwa hasi ntiwemerewe gutaka amarangamutima y'umugabo bakayica cyangwa se n'amateka akayica ubukene bukabije nabwo bubyara ubukene butuma umugabo ngo umugabo atikubitira umugore uzi icyo baba bashatse kuvuga se no kubura muti ngo mu buriri ngo ntacyakorwa bari icyo biba bivuze nabonye Brian bavuga ati ariko waba nta kintu ufite mu ikofi koko ukajya gushima umugore gute abana 13 ushaka gusanga byaraturutse ku mupasiteri wabibabwiye kubera yuko doctrine cyangwa imyemerere ni ibintu bibi cyane bigenda bikoroga abantu kuko urumva nka Isimbi ni urugero ushobora kuba ufite ubushobozi ukavuga uti oke nshyizeho limite reka aba ngaba niba nshoboye ariko nta doctrine nibaza ko amachurches kugeza ubu ngo ntabwo bakivuga ibyo bintu ubwo ni doctrine ze ari igihe baba barabigiye babimubwira noneho ntibabivugire muri ruhame ariko kwa kundi ngo umuntu agishe inama pasiteri cyangwa mwarimu cyangwa ngo nde ngo ubushinzwe icyumba nkamubwira ati byara kuki se atareba umubare w'uwo ubimubwira nicyo kibazo nyine rega urumva Isimbi ntabwo dufite ubumenyi bumwe hari abantu batabasha gusoma bibure bayisomerwa hari abantu batazi gusoma no kwandika bafashe mu mutwe ibyo bababwiye ku mana nkamubwira ati ororoka ntanabaza pasiteri ko ufite umwe se wowe noneho tugeze aho bitakiri n'ikibazo cy'ubushobozi kugira ngo tubyare abana benshi cyangwa se umubare runaka uzi yuko umwana udashoboye kurerera muri za aspect eshatu
utamufitiye umwanya utamufitiye cyo kumuha hari umuntu umwegeze kutubwira ngo abari igisasu cyakirembozi uri kwirerera kuko nuko ngo uwo mwana utazashyiramo umutima wa kimuntu ni wowe wa mbere azereka azamanifestaho bya bintu yanzara muri igikomere cy'inzara niba udashoboye kugahurira umwana kuzuza isi abantu bakeneye kumenya kuzuza isi cyo byari bivuze ntabwo umuntu umwe wenyine si Adamu se dukomokaho si Abrahamu nose bisaba benshi kugira ngo abantu ibaze ko Abrahamu ubwe bamubwiye ngo reba hejuru izi nyenyeri zose ariko Isaka wenyine niwe twese dukomokaho bisobanura ngo umuntu umwe cyangwa se umwana mugomba kubanza mu cyicara muri babiri bya bindi turi kuvuga by'umuryango n'ubundi ni ishu no muri fiancaye no mu ntuzi mukamenya ngo kubyara ntabwo ari ugupfa kubyara bizaterwa n'ubushobozi mufite kuko murifuza kujyana abana banyu ku ishuri ryiza ritewe ubwiza nabyo ni ibintu bitandukanye ariko bakuba mu makredit ngo nyinshi urugo ruri gusenyuka kubera kuba muri credit zo kwishyurira abana amashuri mu rwego rubarenze nizo bafasha bagiye gukora ubukwe gukora ubukwe ni credit kubyara gukora chambre ya bebe ni credit kugira ngo muve muri maternité mwemeje abantu n'amafoto muzakora photoshoot cyakoze ari umugore wanteye ubwoba bafotoye akiri mu amaze ari muri chambre akushe ngiye nagize ubwoba yazanye umufotografe narabirebye mpita avuga nti rero ngwiki hari ahantu umuntu aba ari muri cyane hahandi wa muntu aba nta jambo bafite hari abantu bakora mu photoshoot harimo abantu bakora mu photoshoot kunda bitandukanye ntabwo ntiyamabuye yabikora ariko dukunda bitandukanye ngiye nkurikije ngo nabonye wanjye byari bimeze sinzi niba na telefone ari kuyimwereka uzi ko ugenda wumva harimo akantu gato ko gupfa kaba karimo uvuga uti nimbona mvuyeyo ni amahoro hanyuma ngiye nkajya kuzana reka dusubire kuri cya kindi cy'amateka y'umuntu isimbi hari nk'umwana n'amateka tubamo ni ibintu tubamo hano hanze nk'umwana wakuriye mu muryango udafite ubushobozi cyangwa se akarererwa mu muryango mubi handi usanga nk'umwana adasangira na bagenzi be kubera ko arabacura nasangira nabo ni igisambo niko babita ni igisahira nda bya amagambo mabi babwira abantu ugasanga kwa gukura bamuha ngo asangire wenyine kubera ko yacura abandi no mu rugo rwe naza n'umugore bizamukurikirana azajya arya wenyine bamwarurira urusororero rugara gutya ushatse umugabo rero wahuye n'ibyo bibazo twese amateka ni amateka yacu urumva ibintu tubona mu rugo uyu munsi n'abantu twese turi mu ngo ntabwo umuntu ajya atungurwa no kuba uwo ari we iyo turi mu bufiyanse no gukundana twahuriye ku mashuri kuri eglize ahantu mu kabare n'ibiki ubona umuntu ahumura neza afite shepu nziza cyangwa avuga neza ntabwo umuntu ari uwo ngo ubona utuntu tukwinjiza uwa six pack ntabwo ari we n'umukobwa w'amataye ntabwo ari uwo ngo umukobwa w'amataye rwose no kuba ngo azi kwisiga neza no kuba avuga neza ari umuntu urongora umuntu kubera ijwi ryiza ebana ngo avuga neza batariko ntabwo asa neza nta kibazo ateze ijwi rye ariko umunsi mwagiye muri gahunda yo gutonganira ikintu runaka rya jwi uzahita wumva ribaye urusaku bitewe wenda n'impamvu ariko abantu batandukanye cyane cyane aho ngaho turabwira abantu batarashaka ngo batandukanye body physique no kuba bakwinjira mu rugo ariko kandi nanone nkababwira ntibagire ubwoba nta muntu perfect ubaho kuko turimo turavuga ibi bintu abajene bagasa nkaho urabona abajene benshi bari gutinya kurongora n'abakobwa kurongorwa agahora benga kubera ko bisa nkaho twamubwiye ko agomba ngo kwitegereza cyane none se kujya muri background uzajya iwabo se mu cyaro yego nubaza none se nusanga iwabo ise na nyina batarubatse uzahita umureka usanga iwabo harahoraga induru uzahita umureka ahubwo mu cyaro ntibakijyayo umusaza arakodeshwa aho bafatira irembo barahakodesha burayido shawa barahakodesha urumva mu cyaro bajya gukora iki uwo muntu mwabanye atari proud y'iwabo n'ubundi ntazaba proud y'urugo rwe nawe azajya kuhisha hanyuma ajye kwerekana yuko ari inshuti ya Sabin umugore we ari wenda twifotozanya aba ari njyewe azajya akora posti nigize nk'aho ari njyewe mwiza neza ubu ngubu utekereza ko hari undi mugore mwiza abona kuri iyi si
ariko nabandi beza barahari Sabin ibyo ngikurere ive nyine numwe ubahageze umuntu uvuga ati giye mfite umugore mwiza rive yumva yamusetsa uvuga ati ariko nkamwe muri mubi eh ntabwo nemera ku umuntu yaba mwiza eh giye njana nabamwereka tugaca hano bavuga yese ni debera uri mwana ye baba we abantu beza babaho nawe tukabireba tukanabikomantaho ntabwo kuba umuntu yaba mwiza umukobwa cyangwa umugore mwiza uko agaragara kuri shape rega tujye tubyemera hari abantu beza sabe imana yaremye rwose kugira ngo tujye duhimbaza imana nituba ikabasibwe kabanogereza eh ukavibona ukavaza uze twazize iki oya nyine nge mbitekereza mbyigaho nasanze buri muntu imana shape yaduhaye ukuntu tumeze uziko bijyana n'umuhamagaro wawe bikajyana n'ukuvuga n'ukuteye n'ukuremye ukabona biramakingana uzukuntu wowe kuburi sabe bimakingana n'ukuntu sa ukabona biraryoshye kuburyo se hagiye ho six pack bitaryo hakurushaho nca ibaze nagutse mfite six pack mfite ikonomi meze gutyo ubu ntibya nahita niruka kubera iki ntago yaba ari wowe biryoshye kukubona umeze gutyo rwose wirabura none washyiraho nayo marinette bisaba kukumenyera nyine yambaye ariko ngo bisaba kukumenyera yambaye nyine ikubera haba hagiye ho akandi kantu umuntu ataramenyereye bisaba iyo umuntu akurebye cyane noneho yakuyemo ahita abona ko noneho wahindutse icyo bisobanura ni iki ntabwo kuba umugabo wawe yakomentinga ku ifoto y'umukobwa cyangwa umugore baziranye agahita avuga ati you look nice ntabwo bivuga ko rugo rwashize cyangwa ugashyiraho agatima gusa none se yee atari ku imitima bawohereza kuki umuntu umupostinze se oya eh hari igihe upostinga nk'umukobwa kuki se umupostinze agashye nigora kandi ari mubi ntago wavuga ariko yaba ari mwiza ugasakuza rero tutandukanye buri muntu amenye potentials kuko buri shape y'umuntu buri muntu Imana yaremye agira akantu kagakeregeshwa ke kataba hanze kadafitwe n'undi muntu kadafite n'undi kandi kari special kandi isi ikeneye isi yose ikeneye rero iyo uhora ureba ukavuga uti yombi igikara cyangwa yombi inzobe utinda ushaka ibyo udafite nyamara ukamisinga kakantu kawe kadasanzwe abantu bose kuko uzarebe abantu bagira confidence ni niyo ugenda wumva uri muremure nkanjye neza kugira ngo wambaye inkweto ndende oya inkweto ndende ni elegance icyo cyo inkweto ndende abantu bagupfishatse kuvuga ko bo baraza kukumerera nabi oya nibamerera nabi tuzagenda n'igihe uzarega wambaye kuko abantu nsumba ni bake ku isi ariko wenda ikintu nabishatse kuvuga kiri aho iyo uri proud yawe ukabasha kumenya ka kantu kawe kataba mu wundi muntu ku isi habe n'umwe ukakamenya ukakagendera ukakaberaho ukavuga uti ngewe impamvu ndeshya gutya nkaba nsa gutya nkaba nseka cyangwa uwi inyuma yanjye akabona ndi guseka unyibukize shaka amagambo babwiye wa mukobwa witwa Clarisse ngo hari umutipe biganaga ngo yarasohokaga muri rekreation akaza kumureba mu maso ngo mbonye inyuma uri guseka ariko mugeze imbere mbona warakaye ariko biriya ni ibisanzwe gusa abantu barakomeretswa hano hanze none se ngiye ko hari abantu bazaga kuhobera nka basaza banjye cyangwa nk'abandi bantu b'abashuti ariko ni basaza bawe oya n'abandi agahita agira gutya agahita avuga ngo ngo narindi guhobera ngo narinkubuze wajya kubyo hari utuntu tuba ari brag ariko we niba warakurikije inkuru ye wowe bibwiwe mu buryo buri repetitifu yabibwiwe kenshi umva kubwira igikomere ahantu gituruka Sabin ujye ugira ngo abantu barabagutumye kandi aho hantu satani niwe hari nkunda kubivuga ngo umuntu ni spirit ni umwuka ni umubiri ni ubugingo buriya hari ikintu kiba kikugendaho mu mwuka iteka iyo utaragisubiza ngo ugihangare kiragukomeretse uziko hari igihe abantu bakuzaho ngiye kuva umunsi niyakiriye nkanikunda nta n'abantu bakibona ko ndi mugufi ntibakina b'inserere ariko iyo wabyakiriye rero nawe ukajya hukarira ngo baravuga ngo ndi mugufi ngo baravuga ngo ndi mubi wavuga ko mfite impingikirane ibyo bintu biraza bikajya ku mateka y'ababyeyi bya bindi twahoze tuvuga kubyara abo udashoboye kurera ntabwo ari ukutashobora kubagaburira no kubashyira mu mashuri no kurinda amarangamutima y'abana bawe ni devoir y'umubyeyi
kuba umwana umwe yaba yavuye mu bandi akaba atabaye muremure akaba yaba yateye ikintu ni umubyeyi wo kubwira umwana akabanza akamuremamo ya confidence kumuremamo ko ukumeza uko uri mwiza ukamubwira amateka yuko wamubyaye kuko hari ibintu hanze habibwira umuntu birwana na identite y'umuntu siko twabaga tuvukana ariko tugakina tubwirana ngo we twaragutoraguye ibaze mumubeshya mumubeshya yuko kandi ukagira igihe ukababara ukavuga yo ngo none ngo ukunda kwiriza ariko umwana umwe aba ari vulnerable mu bandi akantu kabaye kose akarira none bakamubwira ati kuntu ukunda kwiriza wowe papa yari ari kujya kukaza aragutoragura arakuzana uza ko kantu kuntu kanwara isa mana we uzi ko mbyibutse wane ngo baragutoraguye iyo ni urubuto ruba rugiye muri wowe requestioning identity yawe hari ibintu mu mateka y'umuntu uwo ari we wese yarakwiye kumenya ndinde who am I tukabyigisha abana bakiri bato ariko ko tutagize ayo mahirwe yo kurerwa emotionally ngo ababyeyi bacu babyiteho harageze ko muri iki kinyejana umuntu yicara akabanza akavuga ati isimbi ndinde ngewe ndi iyo basobanuriye isimbi ni uburebure bwanjye isimbi ni te yanjye wa mugore wirabura umuntu ubu ndiyo bavuze ngo urinde wo utekereza ngo urinde ni sabe nyine utafite six packs six pack imwe nzaba dekrivira bafite amatsiko yo kukubona nzababwira sabe wari ariko ndi hafi gukora ikiganiro uzamumagara wawe cyangwa uzaze ku isimbi rya Yesu ariko by the way baranakwikundira kandi murakoze cyane murakoze cyane urumva icyo kintu sabe kubyara abo dushoboye kurera ni ibikomere bimwe na bimwe tugifite by'amateka yacu aho twagiye tugira crise ya identite ibaze niba twebwe twaravutse mu muryango gutyo mu bana tugakina tuvuga ngo wowe twaragutoraguye none wibaze watoraguye bya seri ibaze umwana uri mu rugo rudahuje mu bana batanu bakaba baramutoraguye afite umubyeyi umubyeyi we aka ariwo abo duherutse kuganira yavutse mu bana bane we papa we buri mwana afite umubyeyi we ariko babayeho ku mafaranga y'umubyeyi umwe wazanaga indezo y'abandi bana mama wabo agahora batuka bacyurira ko bo ntacyo bamaze kubera ko base ntacyo bazana mu rugo urumva ikintu kuri naho ngaho complex abantu benshi mu ngo abagabo cyangwa abagore babayeho bareklama uburenganzira bwabo ngo umugabo nta gaciro mpa nibyo bya bikomere rero reka dusarasubira inyuma gato twari tubitambutse none se uwo muntu wakoranye ibyo bintu uwo muntu babwiraga ko batoraguye uwo muntu barazaga hanze mu gikoni cyangwa se bakamuraza hasi abandi bakarara kuri matera cyangwa abandi bakarara ku gitanda bakarara hasi cyangwa se abandi bakajya mu isoko bakabagorera imyambaro kuri noheli bazambara we ntibagira icyo bamugurira cyangwa bakamuha bya bindi abana babo bakuyemo akabwira ati ambara ibi ngibi twaguriye runaka uwo muntu nagera mu rugo rwe nabimanifeste nabigaragaza azaba akoze ikosa kandi naho usanga ingo nyinshi zihirimira ziri guhirimira aho ngaho justement kuko hari igihe umugore akubwira ati nukuri uriya mugabo ndamwubaha ntakumba ntaragize ariko amateka ye kubera kutemerwa kutubahwa yabayeho nyine arya ibisigarizwa ari umuntu utukwa akeneye overcyubahiro afite miss mu mutima we idashobora kuzuzwa n'umuntu wari we wese keretse we niyicara akikorera assessment wenyine kandi icyo kintu yaba umugore cyangwa umugabo abari mu ngo turabinginze gucyo kintu bagikore n'abatarashaka babanze bakore izo exercises ukore auto evaluation ubanze wongere wire wisubiremo ufate miriwari wongere project inyuma mu mateka ya wongere wire ubaze uyibaze uti who am I ese iyo babajije ngo wowe urinde wikeka gute wibarira mu modoka ufite njyewe ndi umukene kubera ko iwanyu mutagize inzu yo kubamo cyangwa se wibarira mu mashuri wize urinde ugera ahantu hicaye abantu ugatangira kumva uri gushonga ngo nuko bavuze igifaransa cyiza cyangwa icyongereza cyiza wowe uri icyongereza uvuga wowe uri inzu utuyemo njyewe ntandukanye n'inzu yanjye ntandukanye n'imodoka ntandukanye n'ubukene na background yanjye abantu babanze bamenye identite who am I ndinde navuye hehe we ndi umuntu wa from where
ntabwo ndi from Congo, from Uganda, from ibindi bitutuzi umuntu akagenda afite isoni ngo ngo kubera ngo bavuze ko ndi umusopi ariko so pundi nabaki harakantu bavuga ngo gato uriya ni umusopi nabaki nabantu bavukiye mu Rwanda nabantu bavukiye mu Rwanda grand yo Rwanda ubundi byakabaye ari nabo bantu bari proud rwose kuko nise hari cyo bitwaye nabavukiye hanze rega ntibabihise bo ahubwo ni nimpunzi by the way bo bakaba yari ko yavukiye mu buhunzi yarababajwe noneho nyuma yuko ababajwe narabaye mu gihugu nka kivukiramo na mahirwe hanyuma ukarira ngo bakwise umusopo oya ariko nabyo ni ikibazo kubera iki subundi umuntu yitunda umusopo kubera iki se bamwita mu Dubai kubera iki banyita mu UG ngo wavuye ibwanda ibyo byose Saben nyine ntago bikwiye icyo cyambere ntibikwiye umva nkubwire kubera yuko uza abantu ejo ngiye naganiriye n'umukobwa witwa Nana avuka inyanza noneho nange kuvuga ngo yagize ikibazo kandi nta si ikibazo Nana yari kunyica yigiriye umunezero arabyibuha afite 24 ariko angana nkanje bane atwe arambwiye ati noneho iyo bambwiye ngo mfite ibinyenyanza ndu winyanza yewe data we ati atimba numva nshize atimba numva ati bavuze ati mfite ibinyenyanza ati nako kumva nakubika ko mvuka inyanza ati nkumva ndababaye ntabwo uzabuza abantu kurebera abantu muho bavuye ntuzabuza abantu kubarebera muri taye ngo bavuge ngo ikidumbari ikintu kinini ntabwo abantu bose bazi kuvuga ngo nta nubwo uzabuza abantu kukurebera mu urabona biriya bintu twose twatangiriyeho byo kuba umuntu yaratinze kubyara hari abantu benshi bagukomeretsa mugahura agahita kureba noneho kugira ataye ntoya hari umushiti wanjye wajyaga babara yahura n'umuntu ngo ngo wiwiwe ngo se wari wabyara noneho akababazwa n'ukuntu ari muto yuko bimuteza abantu ko atari umudamu noneho twahura nkamubaze se inshuti yanjye none se ko nanjye bahakana ko nabyara kandi mbafite kandi n'abagore banini nabo barashaka kungana namwe nabo barashaka kungana natwe isi rero ni nta munoza umva nkubwira umuti uteye ntuzabuza abantu kukurebera aho wavuye kukurebera mu mafaranga ufite n'ubutunzi ufite kukurebera muri ibyo kuko abisi niko bareba ariko nuhindura wowe uko wireba ukaba confident y'amateka yawe yuko nubwo nabayeho kenshi usanga amateka yacu atwafekta mu buryo bubiri atwafekta tubibamo ugahorana ibikomere by'ubukene n'igihe wakize ntube proud yo gukira ntugende nk'umukire nyine ngo ubivive ngo niba kubwira ngo uze nk'ano kuri galaxy ngo ukubita akajika bitandatu cyangwa uzuze aka etage nka kubita aka etage ukicare hejuru wabwira uti bimeze bite tumira abantu wabwira uti amakunda Yesu akura kure yewe utaru waryamaga mu cyondo none ariko benshi ujye usanga kubera icyo kintu ntaracyakira bamubaza ngo iriya nzu ni yawe ngo ya ngo maze kugonda akazu baragondagonze ngo hari akantu ndi kubaka agatinga kandi bagondagondaga ko ibiti none iyo mvugo arayimukanye urumva yarabikuranye baragondagonze ni mvugo z'igikene z'ubuntu bw'ubutindi twagiye dukuriramo ariko ubundi iyo umuntu yageze ku kintu cyiza ugomba gushima akukubera ubwoba bw'utuntu tw'udutiku two mu miryango n'utuntu tw'utuntu ngo baravuga iki ntuzi no kwenjoyinga ntuzi kunezerwa ngo nagondagonza akazu ugahura n'umuntu yaguze imodoka nziza yahinduye imodoka ati wahinduye imodoka akatavuga oya hari umuntu ati imodoka yanjye se ntuyizi muze tugende imodoka yanjye se ntuyizi kuki utaba proud y'imodoka waguze ibyo byose ni amateka ariko ushobora gusanga bari gutinya ibintu by'amashyari oya ni amateka umva nkubwira undi muntu wa kabiri amateka atsikamye noneho we amateka mutsikamira mu bundi buryo bwo kwiyemera sasa akagura imodoka bwana ya miliyoni 50 agasura abantu bose baziranye kugira ngo abe cyangwa yakuzuza inzu akavuga ati bwana buri muntu ufite muri telefone agomba ahagera no kupostinga no kuri sitatikanya ashyiraho ivaza ashyiraho ururabo bwana akwereka no mu cyumba uko hameze yambara isume y'umweru akajya muri dusha akabereka urumva uwo nawe ari afekte n'amateka ye ariko muri overdose nyine ariko harageze ko tubaho ubuzima buri balanced bw'amateka yacu ariko mu rugo ho biragorana nicyo kibazo impamvu bitugora urumva ku giti cye arimo ari mu bikomere byamuremereye bigezweho bimukoresheje kwerekana inzu
no gukoresha amafaranga menshi mu buryo budakwiye yego ariko yageze mu rugo urumva byabikomereye imukanya nabyo uzi ukuntu nabyimukana se bene uwo muntu yaba umugabo cyangwa umugore ni ukuvuga ngo wowe ni wowe muntu wa mbere akandagira uwo babana umugore we nk'umugore wabaye ari nk'umugabo ashaka nko kukwereka ko ntacyo uvuze kubera yabonye amafaranga ukubera iki utashobora kwambara neza ngo ugere ku rwego rwanjye ko ikanzu wayiguze 20 kusugura ibintu mbe ugurira he ugurira muri shika nawe ugurira muri shika ukabona no guteka ntashima kubera ko muri we ariho ararwana n'ibintu bidashima ikintu cy'icyobo muri we kitajya cyuzura n'ubundi nibyo asaba mugenzi we ariko umuti uhari nuko umuntu agomba gukora ya assessment twavuze ukabanza ukicara ukavuga ati ni ihe motivation ngira mu buzima hano hanze hari abantu bakora nk'umutima sabe bakora ukagira ngo akunda akazi ariko afite ihahamuka ryo gusubira mu mateka ye ryo kongera gukena ryo kongera kubaho noneho akabyambika ikanzu ivuga ngo akunda akazi kunda urugo rwe akunda umuryango kandi ari gutinya gusubira inyuma ni wambwira gute kukunda urugo rwawe uri gukorera umuryango wawe umugore agusaba umwanya ukawumwima ambwira ati wambabare rimwe tukajya gusangira umugore wawe ahorana icyaka cyo kuvuga ngo sinicarana n'umugabo wanjye abana bawe barakubuze kumbwira ngo urabishurira amashuri meza n'ubundi uri akora cya kisasu cya kirimbuzi kuko umuntu ntabwo ari amashuri yize ni uwuhe mwanya uhereza urugo rwawe umugore wawe ntumuhamara amarangamutima ye ntuyitayeho ararira buri munsi ngo yarakubuze tumugende jyewe mba nkorera ibyo bidatubete internet muve mu butesi muve muri ibyo bintu mba nkorera urugo nimwe nkorera ntabwo dukorera urugukorera zindiri aratubeshya ahubwo asige ari umuntu ari ibintu nigeze kurota igihe kimwe bituma mbitekerezaho cyane nigeze kugira ikibazo ngira avortement hanyuma birababaza cyane birababaza pole kabisa urumva bibabaza kuruta kubyara neza abantu byabayeho pe ndabakomeje mwihangane kandi baze ko byambayeho n'ubundi nari mfite abana ariko byarambabaje cyane hanyuma njya kwa muganga nyine ivamo neza byo bita neza nuko nta itacikagurikiyemo mba mutunini two kunywa nyine twa sitoteke dukuramo imyanda narabyirebeye muri ekografi ko nta myanda yasigayemo hari harimo duke tuntu dushobora kuvanwamo n'iyo miti y'iminsi ngiye mu rugo mara une semaine deux semaines subira muri control ngo ndebe ukomeze nitegure kongera kandi gutwita nibura ngombwa subiyeyo nsanga narahoze munda munda harahoze ku rwego rwo hejuru umuganga arandeba ararira arambwira ati nshobora kugufasha ko icyo gihe nta na anesthesie bagutera ni byasabaga kubikora n'intoki numva ibyuma n'ibiki byose icyo kintu cyarantraumatije cyane so arabikora numva nabonye ko umuntu ari umuntu ni iki se ukuntu nari meze n'umuhumuro wagiye aho hantu byaranshepinze ndavuga ko umuntu ni iki hanyuma habayemo pressure ko ukuntu hari habaye byashoboraga kuba harimo kanseri ko yari yambwiye ati tugomba gupima iterisi yawe turayikuramo turapima maritse inkuru tukayisimbuka reka tuyisimbuke akantu nari ngiye kuvugamo yewe data we akantu nari ngiye kuvugamo wenda nzabitangamo ubuhamya utaha mu mwanya w'ubuhamya nuko narababaye mu mwanya wo kuzafata icyemezo cyo gukuramo iterisi njya gusenga ndasenga noneho mfite ukuntu nihambye ku mana ndavuga ni ahuye ngo nzagwe mu maboko y'abaganga ngiye kugwa mu maboko yawe mana unyicire ariko urankize unkize sinzi ibi bintu impamvu bimbayeho ndasenga hanyuma hari umunsi narose ndi muri ayo masengesho icyo kintu nicyo gikuramo niho nakuye ibi bintu mvuga byinshi bya background umuntu narose umuntu w'umusaza araza arandeba arambwira akajambo kamwe mu byo yambwiye ibindi sindi bubivuge arambwira ngo ye mwa umuntu asiga ikimwirukansa ntasiga ikimwirukankamo ndabaza ahita adisparisa bimwe by'inzozi maze nkora resherche we ayo masengesho navuyemo ngiye gushaka gukora resherche y'iryo jambo umuntu asiga ikimwirukansa
ntasiga ikimwirukankamo ni ukuvuga ngo niho namenyeye ko umuntu atari uyu muntu uyu mubiri tubona kuba utwita bisanzwe ukabisanzwe umunsi umwe kakiteramo gutyo amateka y'ubuzima bwawe akaba agiye kwizinga ikikwirukankamo ni ukuvuga ngo harimo soul muri njyewe akabamo na spirit cyambashije kumpa ibintu byinshi kunsobanurira ibintu byinshi yuko ikintu kikwirukankamo ikintu kirebana na background ikintu kirebana na rio wowe nyawe kirahari ahantu nicyo kikurembuza nicyo kigutera kuvuga ukuvuga nicyo kigutera stress y'ubuzima nicyo kigutera kuba umuntu woroshya ubuzima kuko twese tubayeho turefleta abo turi bo mw'imbere ari abantu babeninga urushako rwabo bakarubleminga avuga ati uyu muntu namushatse nte cyangwa ngo nagize ibyago ndamushaka iyo ngo nshaka hanze simba meze gutya ariko muri izo research nakoze nyinshi zanyeretse ko nta muntu ushakana n'umuntu uko umugabo wawe ateye cyangwa umugore wawe ateye partner wawe ni reflex ni ara reflecta icyuricyo ni nka miroir uba wirebye kuko kujya guhitamo mu bahungu miliyari bari ku isi ugahita muri iyi ntabwo ari ibintu byikoze ngo bibe byikoze ngo nuko ngo mwahuriye mu kabare abakobwa mwahuriye mu kabare wababara abantu wabonye mu rusengero bose wababara ariko kuki ari uriya bihitamo ko mugerana kuri gahunda z'ubukwe hari benshi byapfuye mbere n'ibindi byagiye byiyica ariko uriya mukaba mwabana nuko ni ikintu gikuru cya rukuruzi kiba kiri muri mwebwe uko umugabo wawe ateye bikurura wowe nyawe wa wundi cya kintu umuntu kimwirukankamo so ahubwo iyo ugiye gukemura ikibazo ntabwo ukemura uriya ukarekeraho guhora utunga agatoki mugenzi wawe dore ko bakunda kutubwira ngo izi ntoki zindi ni wowe ziba zireba enye zigusigayeho mu gihe uri kuvuga ngo uriya ntabwo ni utuma ntamera neza ahubwo ikikwirukankamo the real wowe amateka yawe abantu bakuha akubwira ngo afuhishwa n'urukundo no ni wowe se muntu ufite umugore mwiza ku isi uhora ufuhira buri munsi umugore akiva mu rugo agahita utangira guhamagara ukazi ngo yahageze mama runaka bati ntabwo arahagera atari hehe uyu mugore akatiye hehe akiva mu rugo gufuha byitwa ngo biri gukorerwa ngo mu rugo yagera mu rugo telefone ugahita uyicakira ugahita ujya muri message hari n'abahita gukorera gahunda zo kukureba nk'aho ari umujinekologi akora za tushingware urwo umva ukurara abagore babaye naruvamo nahita njya ku murenge ukava ku kazi ngo kubera ko uhita ujya muri dushe gukaraba intoki ngwino hano reka ryamaho akabanza akareba niba nta muntu wa akakwihumuriza nk'iyo ngo yumve ko nta waguhobereye akareba izi ngo zibaho isimbi birahari cyane birahari ariko umva nkubwiza wa mugore udukurikiye warugumamo uvuye ku kazi urinaniriwe urashaka kujya muri dushe kugira ngo umere neza ureba agafilime kawe cyangwa se ugire utwo utunganya ati garama ndebe niba nta muntu mwahuye ikibazo se gihari sabe umuntu asiga ikimwirukansa ntasiga ikimwirukankamo uzi ko uwo muntu ari mu rugo rwa kabiri wahuye n'ibyo yavuye ku wa mbere akubitwa avuga yuko bitagenda neza areklama uburenganzira bwe yerekana fact akora urugo rwa kabiri mu rugo rwa kabiri niho ari guhurira n'ibyo yongera agende mu rwa gatatu noneho azahura n'iki rwa gatatu ni ifuni nabonye hano hanze abagabo basigaye bica abagore nabonye muri niba ari Rwamagana niba ari he muri mu burasirazuba umusirikare yishe umugore we yamukubise ifuni umutwara w'ujajanga urubanza rwaciye kuri TV One live ibintu biteye ubwoba umwuka w'urupfu n'ubundi bukugenda none se isimbi hano hanze kuba ingo zirimo abantu bafite kuko buri muntu afite ibikomere buri muntu agira ibye biratandukanye kuba wazanye ibyo bikomere mu rugo ubwira umugore wawe cyangwa umugabo wawe ngo niko nabaye ngewe ntukambwire ibi bintu ngiye niko nabaye iyo niko nabaye wabana nayo kubakana nayo gutyo ukabyihanganira cyangwa hari uburyo bwo gukemura ibibazo hari uburyo bwo gukemura ibibazo kuko assessment ya mbere inyigo ya mbere tugomba gukora ni ukubanza ukicara ukibaza ngo meze gutya kubera iki
kuki nkunda gukora nk'umutima aho si ubwoba mfite bwo kuzasubira gukena kuki nkunda amafaranga cyane uzi kukunda amafaranga kugira udashobora kwigurira ikintu cy'ibihumbi bitanu icumi kandi ubitse miliyoni mirongo itanu ndashobora kugura isukari ahubwo mu rugo agashyiramo ngo isukari yarahenze wamureba ukuntu ari gufuhira ibihumbi bibiri kandi abitse miliyari isukari yarahenze sha bagutumye kuri botike ngashyiramo ngo akayiko kamwe n'ubutindi buba mu mutima umuntu aba ari we ujya gupima umuceri bateka izo ngo zibaho byo ndabizi umugabo ari gupima umuceri akajya gupima umugabo akajya gukurikirana ibintu umugabo akajya akaba ari ujere utuntu ngubwo ngo afite gestion natwe twajya kubivuga tukabivuga mu rwego rwa personality kugira ngo tumubwire personalite ye cyangwa twavuga ibikomere tukavuga ko biterwa n'uko iwabo babayeho wenda iwabo barageraga cyane cyangwa se ntibageraga bigatuma yarishwe n'inzara akazana ubwoba bavuga ngo nanjye nzajya mbagerera tutazicwa n'inzara bagura nido akajya yibikira mu kabati ke k'igitanda agafunga we twanyoye bikarangira ejo tukanywa mukara ibaza amazi yaba ateye tukareba uburyo bagiraga ngo mu cyumba bahakamiye izo ngo zibaho ntabwo ari burage ibi ni ibintu bibaho ugasanga igihe baguze inyama umugabo niwe uzarura ayimana umugabo mu gikoni oya bakavuga bati igihe cyo kwarura kirageze bati reka so aze yarureshe ariko nta n'umugabo burimo bibaho bibaho cyane umuntu upima umugore ngo arebe niba nta mugabo waryamanye mbere yuko ava ku kazi imagine icyo kintu saba n'ikintu birefleta ububabare bw'uwo muntu ngewe ndi nk'uwo muntu mbere yo kubabazwa n'ibyo akora mbabazwa nawe kuko uwo muntu muri we mwese amarangamutima muri rusange n'umwuka zifite akazi kenshi niyo mpamvu ziterwa na cyane kuko buriya umuntu wabayeho mu rusengero tuhigira ibintu byinshi ako kantu karakira ariko ukuntu umuntu akizwa akazakira n'ubutindi mwuka wera agenda akuganiriza wajya kubika iyo nido ati vanayo jyana hariya usangire mu mbuto z'umwuka wera bagenda wiga imbuto z'umwuka wera ariko still biracyahari nubwo turi mu rusengero noneho ujya wibaza ukuntu umuntu abaye mu rusengero imyaka icumi akaba afite utwo tuntu ukibaza iyo atahaba iyo adahura n'imana byibuze ngo yige na duke afite kuri icyo kibazo umbajije ni ukuvuga ngo tubanze twige amateka yacu wicare urebe usubire mu hawe hashize hawe uhasubiremo hanyuma urebe icyo hagushepinzeho impamvu umeze gutya ni ukubera iki nigeze kukubwira ukuntu ngewe nagiraga mu kabari nkashaka kwandurura kubera ko ni wowe umwana w'umukobwa ugomba gukora akazi so nagera n'ahantu twisohokaniye n'umugabo nkashaka guhita mpaguruka cyangwa ndi no gutanga oda abaserivise muhamagara genda urebe ariya wabigize akabari k'iwanyu urumva ariko iyo wuzi amateka yawe n'uwo mubana akaba azi amateka yawe icyo bikora ni iki ni ukuvuga ngo ari igihe tuba twicaye na Herve natangira nko gukomandinga nko muri hoteli cyangwa mu kabari k'abandi agahita anyibutsa ati amateka rero arakuzuki nkahita nibuka oke ntabwo hano ariko urumva sinakwifuza kubona ibintu bipfa rimwe najyaga ngenda nkanahamagara nimero yawe wasa kubera ukuntu tweze kuba mu rugo dukubitirwa kutazimya amatara nabona amatara yo mu muhanda ari kwaka bikanjye nkahamagara taransifu nkababwira nti kubera icyo amatara yahari kugira ngo arigihe nca nk'ahantu itiyo yatobotse nkahita mpamagara ugasanga hamenetse nka litiro ibihumbi n'ibihumbi nkayareba nkahita numva birandiye nkumva ndashaka ko baza mwazimije amatara yo ku muhanda uyu noye bati oke ntibaba bazi ngo ninde genda baba bazi ariko ni amateka y'umuntu so ikintu kimwe ukora niba ushaka kubaho neza kandi nta n'ubwo ari ukuba mu rugo gusa kuko buriya uriya muntu sabe ucekinga umugore we kuriya umuntu ubika nido mu cyumba arubwira urufunguzo rwa sitoke ndakuraha uwo muntu atakwicwa na diyabete azicwa n'umutima azicwa na kanseri kuko mu mutima we hararura uribaza uwo isukari wayazamutse azahora yijomba sori ku bantu barwaye ntabwo tubavugiyeho sori cyane ariko turavuga ngo hari amateka yacu aduteye uburwayi uyu munsi kubera guhorana tansiyo
y'ubuzima nzabaho nte ibyo nabyo rega ça fait partie y'amateka twabayeho impunzi igihe kirekire nti twigeze tugira ibyicaro twabagaho tuzi ko turi bwimuke twabagaho tuzi ko batwica twabagaho izo pressure z'ubuzima ziri gutuma uyu munsi tunanirwa kubaho nubwo igihugu kiri mu mahoro nubwo igihugu ubona kuntu kiryoshye mu Rwanda haryoshye ariko abantu nibatiga kubaho abantu benshi bameze nk'abantu kubera yuko mu mateka ye kakantu ntabwo yigeze shifting ikintu kimubwira ngo turapfuye uzumve n'ukuntu abantu bakunda kwirahira akabaye kose nindapfuye akabaye kose turashize akabaye kose nuvuga ngo mu buzima bwe ntabwo arabaho n'umwaka n'umwe n'umunsi n'umwe yige kubaho arekure bya bindi byamuziritse urekura amateka yubake inzara irashize amahoro arabaye ukagenda mu gihugu ufite wumva wemye ugenda wemye ariko hari abantu benshi bagenda n'ubwoba turi mu gihugu cy'amahoro hari umushuti wanjye najya yambwira hambye ufite ubwoba bwiki ubwo se ingabo zacu ziri hano kandi ububacaho ku muhanda uri kubareba nkuri nyabarongo abantu batari bugesera ubacaho ubacaho section nyinshi bagenda bacaho ufite ubwoba bwiki ngewe ndanabasuza ukabwira ati mwiriwe wabona ipusi ugahita uvuga ugahita ufata feriye gukwiza ubwo bwoba ntabwo twigeze tuva muri amateka yego ni ibikomere byo kuba tugiye gupfa twabayeho twenda gupfa twabayeho turi buburare twabayeho twanzwe cyangwa tugomba kugupfa iryo joro iryo joro noneho mu buzima bikaguherana harageze ko dufata igihe n'izi YouTube channel wenda zihari zo gusetsa nta kibazo abantu bongere bige guseka ariko abantu bashifting bave mu rupfu n'ubukene no gupfa no gutinda ahubwo twubaka amateka mashya ukuntu tubaho kuko umuntu utarabaho ntabwo yubaka urugo uracyazi kuri bupfe urubaka guteze uracyabona ibibando bya papa wawe waza kugukubita uracyumva amajwi akubwira ngo ntacyo uzigezaho umugore navuga ngo sheri tujye ahantu hana azamugutekora arasuzugura we wajye ureka ubutese urazana ibintu by'ubutese wowe urazana ibintu by'ubusinzi hanyuma se isimbi mu by'ukuri ni sawa ukuntu bisobanuye ni ibintu byiza ibikomere dukwiye kumenya ukuntu tubana nabyo tubana nabyo tubihindure tubisige twubake amateka mashya hanyuma hari ikiganiro wakoze rero cyanteye kwibaza kuri rwa rugo rushobora kuba rufitanyemo udukimbirane buriya hari amakimbirane abantu bubakiraho kandi bisanzwe rwose ariko nabyo bikaba bigira icyo bibangamira mu buzima bw'urugo nkibaza ku rugo ahanini bumva njya numva bavuga ngo ibibera mu cyumba cy'umugore n'umugabo niho ruzingiye aho byagenda neza aho ntibishobora kuba bifite henshi bipfira mugane wawe mu nkuru wakoze ejo bundi birabona ejo hashize ubundi bipfira hehe amateka yacu aratwafekta ijana ku ijana no mu buriri kandi uburiri niyo twaze tuvuga ngo umuryango ni ingobyi y'isi n'igihugu n'izindi proje zose ariko no mu rugo mu buriri niho hantu hambere niyo ngobyi y'urugo ariko ya mateka turi kuvuga bya bintu ntabwo waba wancekinze kuri yamvuye mu kazi ngo ubanze undyamishe ukore tushurebe ko nta muntu waciyeho nurangiza ngo umbwire ngo turaza gukora sex yepanu gusa yaza kubwira byaza gutese ntabwo waba uzi neza ko umugore wawe agusuzugura kubera amateka yawe ariko ngo umugirire amvi ubushake umurebe nk'umuntu uraho ntabwo waba uzi ko kuba umugabo ari ukwikakaza kuza ukangana mu rugo intare iryana papa wawe yarinjiraga abantu kwaza utanavuze mwiriwe kwaza usuni ku rugi gusa vanamo inkweto n'agahari ya rumwe kandi ntabwo uzi ko umugore yosha torize inkweto umukozi nyine aza umukozi umugore umukozi akora akazi katamureba yewe ushana umugore umukozi nabi kuraho araba amusuzuguye nibura iyo umusuzuguye hari abo numva abasuzugura agahita amuhamagara mu izina isimbi rya Yesu aho ntabwo muba mwashwanye ariko niba mvuga ati isimbi n'izina muri telefone iyo ahita ahindura izina ya gusenga agakuramo n'inkweto uwo munsi po akabisiga mu rugo nubona rero yavuze isimbi ariko ibaza yimpamagaye nka gutya aho ngo nibura musuzugure uhamagare izina rye kubera ko hari uburyo muba musherisanya mwitana utuzina izina rye riba ari na ryizere ganjye yanyise isimbi yaba nayinkoreye neza
noneho harahandi ahita kubwira ngo yosha ya magambo y'igisuzuguriro y'ubuzima bw'atigeze yakira buriya nubwo n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe gusuzugura ntabwo ari wowe ni ibintu ari abagore benshi bafite utu attitude tubi imbere y'abagabo kubera ko bazi ngo bagiye ngo ni mu gihe cyabo igihe mwadukandamirije dufite uburenganzira umugore uhora uririmba uburenganzira njye waransetse ntabwo uburenganzira wawe bureklama uburenganzira barabukorera ni ibintu byikora ni ibintu ukorera ari kiganiro twaze tuvugaho cy'ibintu umugore aba attractive kugira ngo umugore yigarurire umutima w'umugabo we ntabwo ari ukumusobanurira ngo urumva ngo uburenganzira bwa bigarurira gute sa kugira ngo we yewe sha banza nyine tekereza kuri uwo mugore umva kantu kahari iyo washatse rero wemera kwanza icyambere ibintu washatse iyo ukiri mu rugo wibuka urugo rwa tante wawe ngo rwatangaga kera urugo wigeze kubona kuri televiziyo cyangwa se wa dreaminze kuva kera ugahora ari rwo ucomparing Sabe nishaka kugucomparinga na Eve buri munsi avuga ngo Eve avuga gutya Sabe avuga gutya n'ukuri nzabura the real ntago nze exploit Sabe wa vrai urabona ngo umugabo waronaka ngo uzi uko ejo bundi twabaye yagiye guhaha mu isoko uzi gute ko adahaha kubera ko adashaka ko umugore wagavura c'est ça mushashiri ware yagira ka koko nange nka gutuma uzi uko wa mugabo ejo bundi twahuye ari gi umugabo bari ubuzigukata ari gi umugabo bari ntare mu rugo adakeneye ko hagira undi muntu ukora ku ifaranga kuko yaguha 100,000 bishira vuba rero agiye kwiga cyane ku ikanzu zizuga yitu yiheta kandi ntabyo ashaka kandi ntabyo ashaka cyangwa ukayahama aho ashaka kukenyera cya gitenge cyasaza akabona kugurira ikintu ubanze upfurike kuko we muri we muri background yazi ko umugore ari umuntu wapfuritse umuntu uhorurira umuntu udafite uburenganzira umuntu uhorusaba umuhoro usabiriza ko gusabaho nakantu keza e gusabiriza eh uwo urati dukeneye bibiri sukari nayo irashize hanyuma harya amagi aracyahari amagi ntawe aha turi gukoresha amagi mama amagi mushaka cyo nde kare twakuze tukije urumva iyo uri umugore ukaba ubanze umenye wige ku mugabo wawe uko ameze sibyo cyangwa umugore wawe aho bipfira aho bipfira ubwo aho bipfira kugira ngo umubiri ashaka kukoma mu mashyi ari cyo cyamugarura yakome twe tugeze kuri yangingo urumva muri salo yaje avuga ati yewe sha mukanya muraza kujya hahandi hababiri atinzwe n'undi muntu wari we wese iyo ibintu byanze mu buzima busanzwe buriya nahababiri ntibikunda sabe nibishobora gukunda ikintu kiri kubyica cya mbere nayo mateka yose umugabo ntabwo ashaka umugabo n'umugore ntibashaka kuganira mu rugo hariho nk'akantu kamwe mu nama nawe zimbaha kavuga ngo abantu baganire kuri sex buzima bw'imyororokere babiganire mu rugo umugabo n'umugore mubiganire openly n'ubundi nta tabu irimo nta shyano nta haranasezeranye pastor abiha umugisha mubivugane mubigire ikiganiro gisanzwe cy'ubuzima ariko ugasanga umuntu umugore we amufata nkaho cyangwa umugabo we ni nk'ikintu vaze y'agaciro afite mu rugo batajya babwira ibibonetse byose mukaza kirirwa yivugira ibishego kandi akirirwa biririmba akabivuga ukamubaza se ko ibyo bintu byo bivuga no mu magurupe cyane umugabo wawe ngo ngo ibi wabimubwira kandi ari we ahubwo ugomba kubivugana nawe kugira ngo bizane umwuka mwiza mukomerezeho n'izindi gahunda ntabwo waba wisha amarangamutima y'umuntu hari abantu benshi bareklama muri bya bindi twahoze tuvuga mu kiganiro cy'ubushize iby'abagabo badakunda iby'abagore badakunda ntabwo waba utampa agaciro ku mugani wa babandi wica amarangamutima yanjye ngo ntegerezemo ko nza kuguserva neza ntabwo bibaho ahubwo abantu bige kubaho kwa kwiga kubaho ariko biragatsindwa biranababaje kubona umuntu akora iminsi 30 amezi akaba 2-3 umwaka ugashira udashobora ukagera ku rwego rwo kubaka inzu ukagera ku rwego rwo kugura imodoka ndavuga iyo byakunze byose ari ibyawe cyangwa nibishaka bibe credit ariko ukaba udashobora gukora ku marangamutima y'uwo mwashakanye ngo musohoke mujye ahantu mukureho telefone murebane mwenjoyinga ubuzima ni ukuri kw'Imana aho hantu mwa mwamisinzi niba icyo kintu mutagikora kunyereka ikizu gihagaze n'icyo kimodoka gihagaze bimaze iki niho hari kuva ibintu byo gucana inyuma niba umugore ahora afunze isura niba umugabo ahora afunze isura
kameme kuko mu muntu iyo bezwe ihoraho kandi akabazi ko najyana n'umugore we mu kabare umugore aratangira mubaza ati iyi nguni wayimenye ute ati torete za hano ziba wizwamenye utanabajije kandi kubona bari baserveze muziranye urumva azanye yizaniye ribu kandi yari gusohokana n'umutoto utari umukurikirane z'abagore duhindure hari igihe umugabo akora efor akavuga ati kankore efor none nasohokana umugore wanjye wowe ubwawe ukikurira ukivana amata mu kanwa utangiye kumukurikirana uramushaka wige ngo hano hantu wari uhamenyereye hari cyo bitwaye se abaserveze ngo muraziranye ngo reba abantu bose ngo bari muri aka kabari muraziranye ngo twinjire hehe ku bonsu suhuzu ariko ibaze uri umuntu w'umugore umugabo kumugana abagabo baravuga bati waturetse ko amafaranga ari twe tuyakorera anata kugarura natasoma uzamenye ko ari wowe wabyiteye wamwihoreye wamuhaye amahoro akarelaxa kuko iyo wamurelaxije noneho kandi kano abagore tugira fakture iraza ukayirwanira si wowe uri bwishure agiye ngo kureba ko batabibye gusa kureba ko batabibye uri hura pi ari ibintu ubona ngo eza na turebe hari ko baba ngo yashizeho amacupa 8 kandi yarumaze kunywa buri abashaka ko baducunze akabona ko wasinze za namyibare ese kubera cyo abagore ari bo babara fakture ntibayishyure ni kibazo ni za mpungenge ziri mu mutima cyangwa umugabo akaba afite abashuti be yabwiye hariya ngo bicare agasana fakture agiye kubishyura bahaya karawundi aho ngaho bahaka ngo agahita asuzuguza umugabo hariya kumugaragara ngo ibintu ntago birimo aba ni basubira ntuzi uko turi kubaka none se nubundi akantu ka mbere nubundi nimutazana azizana nubundi muri kubaka noneho bayarangiriza icyari nibyo bihumbi ijana nibyo bihumbi 200 ntabwo ari byo nzu kumugani wa babandi ngo ayo utazagura inzu ntuyagura imodoka ugomba kuyubakisha umubiri nuko nyine twavuze ngo tugerageze kubaho ubuzima bubalansinze niba udashoboye kwiha aho ngaho biravana no kwikunda ntabwo umuntu yikunda ntuzamutegereze uko azagukunda mu buriri ni ikintu cyiza kivanye mu tuntu twinshi tugenda tugaforma kumwe abantu bubaka amapazos kigenda kigaforuma mu buriri haryoshye cyane cyane ko abagabo bo bakora mu buriri bakoresha umubiri no mu mutwe tu kuba yarazi ko ageze mu rugo abonye umugore we nibyo ngibyo birahagije ariko umugore akoresha amarangamutima wiriwe niyo mpamvu tuhita aho ngaho batangira umuha sms zingahe wamubajije niba yari winjiye umeze nk'intare wamubajije niba se gahunda yagiyemo byaciyemo umubajije ukuntu umwana ameze abagore abantu bagomba kumenya ngo umugore akoreshwa n'amarangamutima niba muri iyo minsi uri kubona hari ahantu bitagenda neza bigirire budget iri special mujye ahantu mucecetse muri mwembi murebane mu maso muhoberane mukemure mugarure ubumuntu uburyohe bw'urugo mugende murire w'akantu karyoshye mugaruke mwatangiye ubuzima bushyashya ni nko kuvidura urabona pubele ntabwo ari mbi turayikenera ariko iyo yuzuye bajya kuyimena iyo yuzuye bajya kuyimena kuko iyo batinze biranuka nari n'udupubele tuba ari twiza iyo ukarebye ukabona ari keza ariko kajyamo imyanda noneho aho pubele ibera mbi aho umwanda ubera mubi ni ukutinza ahantu no kureka bikanuka naho ubundi imyanda yose ni imyanda tuyishyiramo ariko iyo byanutse biba bibi cyangwa bikadeboruda wanagaho umwanda ukongera ukagaruka ni uvuga ngo rero mu rugo iyo muri mu buriri bitari kugenda neza ukaba ubona uri gusaba umugore wawe za nduru twumvise mu birego kuko bose bararegana umwe ararega ngo ntabwo bakiduha abandi ngo baduha nabi ariko se abagore bo bagiye basaba kubera icyo ubundi abagabo ari bo basaba hari abagore basaba ngo bakanabapfubya abapfuzi rero bakababonye akazi ngenda tumwe rero kaje wundi mutipe yarampamagaye reka nkubwire isimbi rya yesu ntabwo ari brage twari tuvuye Kicukiro gusura umudamu wo mu mucoma wotse inyama ku wa gatandatu umutipe ngikata nkiva aho hantu kuriya mudamu izina rye rirancitse nkimara kuva iwe nkatagurutya mva muri kaburimbo nzamukana iwawe ku kagari umuntu aba arampamagaye ati biteze ati rwose ati ndagukunda nti ati ibiganiro byawe ndabikunda nkeneye kunshyigikira ntimbwira wifuza aho ngufashe ati rero ati njye mfite kampani nshaka kumfasha kumenyekanisha ati rwose ati ni kampani imeze gute ati njye nshakira abantu nshakira abapfuza abagore mana
namubaza amuhungu ufite imyaka ingahe 22 ayima ndabwira rero ibintu uri gukora niba aranabifunguje ukagenda ukabyandikisha ubeshya RDB business niba gufata bazagufunga ibintu uri gukora ni icyaha ngo eh ngo none zo ngo mbifunge eh funga cyane ndabwira nti ntufite indangamuntu ati nti ibwirize izo business zirahari urumva ziri kuva hehe saba hariho ukuntu turababwira ngiye ndu murokore ni icyaha sibyo ni icyaha rwose biragatsindwa ariko iyo kibaye nari ni kiganiro nakoze ngo umugabo wawe yaguciye inyuma wabigenza ute cyangwa wakora iki ugomba kuba proud ikintu cyambere oya arone ari umugabo twaganirije arambwira ati giye rwose eh oya biriya nabyo nokwikira igita ngo nokugira nyine ngo umenye ko ngo biraguha umwanya wo kwicarana nawe muganire uhitumubaza harije kubera iki wagiye nakoze iki harije atakuganiza none akagusuzugurira rimwe atari kubumbaza iki atakuye turabaza iki ko nta bintu zino ati ko ati nkawe koko ubumbaza iki urumva ikintu cyane akakwe gato kikagahera kugira ko nta kintu maze nanze kubisubira burundu rabyifuki Ibyo bintu bibaho oya bibaho bibaho rwose umugabo yazafata ariko madari rwose nasize nkubwiye ukora ibi n'ibi n'ibi wera ariko ubumbwira iki kuri make ntabwo uri umugabo ugomba kukwerekana ntaho umbwira iki nawe uraza wirigufa utanga amategeko uri umugabo wowe wasubiza iki nta kindi biba bigoye kandi hari ahantu babandi bacuruza imiterero sasa ngo yogera ngo yongere ngo uburebure bw'ibitsina bakamara habana amafaranga koko ibintu bya mbere ni mu mutwe w'abantu abantu basubire muri mu mateka yawe bikorera ku kantu kuko ikibazo cyari cyo cyose kivaho hano icya kabiri hari ibintu bikenerwa ko uruhuka wowe urakora nk'umutima uri gufidinga passe yawe ntibishoboka byahise byarahise ahubwo twige kubaho none hanyuma twige n'ukuntu tuzabaho ejo niba utaruhuka ntabwo umubiri rero urateye ubwoba umeze n'imodoka utamenera amavuta icyo uhaye nicyo uguha hari n'igikorwa urugendo rurerure igashyuha amazi agashiramo uvuga ngo nawe wirirwa ukora urarukora ugatekereza ko uzashobora hariya ahantu imbaraga zibiterana ikigira igihe cyo kuruhuka ugira igihe cyo kuganira n'umuntu mwashakanye kuko buriya ntabwo kiriya gikorwa imbaraga arizo zikora cyane hakora n'amarangamutima ari satisfied nuvuga ngo niba nyuzwe umuntu amu mwanya tukaganira umuntu akamu mwanya tukabonana umuntu ntago najya kureklama kenshi ngo ntabwo ampagishe cyangwa se hari ukuntu byagenze ariko ikintu cyambere abantu bige kubaho mu mutwe icya kabiri banywa amazi barye ibiryo amalegime arahari ibiryo biri healthy kandi biri healthy ntabwo ari ibihenze ntabwo ari inyama ufata umwanya uruhuke umwe tangawizi niba uri umugabo urelax urye udufuruwi urye udupapayi umere neza ukure stress mu mutwe uriho uribaza ngo ubuzima buzagenda gute uriho uribaza ngo turasebye yego ni byiza kubyibaza ariko izo inquietude n'ubwoba nibwo butuma ugera hariya hantu ngahita usinzira kubera iki afite ibintu byinshi mu mutwe byananiwe kugira panike y'ubuzima ubwoba bw'ubuzima ntabwo bukunda rero abantu kiriya gikorwa ntibagifate nk'igikorwa kiri sacre ni igikorwa gikeneye gusengerwa ni igikorwa cyo kuramya imana bitari ukuvuga ngo ni ugupfa kubikora gusa ngo kubera ko ushaka kwemeza cyangwa gukora iki ni igikorwa kigomba gukorwa amarangamutima yose ameze neza kandi akamera neza turi mu isi itameze neza aho niho rero imbaraga z'imana zikorera cyangwa se no kumenya birashoboka ko wameta umuntu wareze ntabwo nta hantu aba ari buge nta hantu ari bubwimukire niba uwo munsi bidakunze ejo bizakunda isimbi rya Yesu twamutwaye umwanya munini cyane ariko kuganira nawe bari byiza cyane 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 reka dusoreze hano tuzongera tumuganirize ikindi kuko nabo bakeneye kureba ibiganiro bye cyano izina mise ndihindura agomba kuyigira isimbi rya Yesu n'amarogo n'ibikibwire Eliva subire mu kazi hanyuma ndaza no kubaha link yawe na nimero ndayishyiraho kugira ngo abantu bakeneye kuganirizwa abantu bakeneye ibitekerezo nawe ntabwo ari ukuri umwe expert wa mbere mu Rwanda hari benshi b'abahanga cyane muri ibi bintu ariko nibura wowe wagiye
wagiye out ubasha kwerekana abantu kushobora kubaganiriza kandi uri tayari nabari abandi baze badufasha nabandi baje baza dufite abantu babagabo hano bakuru bafite ibitekerezo byiza nka Antoine Rutayisire ndamukunda cyane arabikora nabandi badamu bakomeye hano hanze bahangayikiye umuryango ba rutanse nabandi batandukanye ku buryo nkeka ko uzabafasha reka dusoze twatangije isengesho dusoze nisengesho Mwami Yesu turagushima kubw'ikiganiro tugize turasenze mu izina rya Yesu ngo umuntu wese wumvishe bibe imbuto ibibye mu mutima udufashe gutandukana n'amateka yacu yatugizeho efeziri negative uduhe kubaho none twigishe kubaho utwigisha abo turibo kugira ngo tubashe gutanga umusaruro w'icyo waturemeye kubacyo turemeye kuba abantu wishimiye kukuramya ndetse tukuramiriza mu ngo nziza bidufashe mwuka wera hamwe no kumenya kuko ubwoko bwawe buzize kutamenya utwigishe uduhe kumenya kugira ngo tubashe guhindura ibintu byinshi urakoze cyane Yesu kubidukoreye mu izina rya Yesu Amen.